Bamuherekeje bate? Uyu muntu yabaye iki? Eh? Kandi bashaka kugizi ba nabi. Yewe yewe, yapfuye se? Oya, ntabwo yapfuye. Yewe, eh? Mbanze mbere yo kugira icyo nkubaza, mbanze ntabara. Ariko umeze ute? Wabaye iki? Reka ntabaze polisi. Alo, alo, ndi mu mihanda ibiri ku Gasarabwayi. Yego, mwasanze umuntu bagiriye nabi. Nimutabare, nimutabare ahubwo tumugeze kwa muganga, aracyarimo umwuka. Bimugendekeye gute? Bamukomerekeje, bagize, yego. Uwo mugabo bimugendekeye gute? Bagize bati baba we, haguruka, haguruka ngutware kwa muganga. Ibi ibyo nkubaza byose. Kuko mbonye bukeye, reka njye kutumuha hakiri kare, ndebe ko yagira ukuntu Imana yamuzahura, ndebe ko yakira. Kugira ngo akire. Ubundi wambaye buriya buntu bw'ubukora mu muhanda nibwo mugirana. Mushiki wawe ugukunda ni byiza. Sha, kamubwire. Yego bro, mbwira se. Yewe, mushiki wanjye nsigaranye niwe mfite. Habaye iki se mani bro? Nyine mba ngera aho nkareba ukuntu mama wawe angenza, mba afite ikibazo ko azantandukanya nawe. Umva bro, nkubwize ukuri pe. Mama ntabwo byakunda ko twatandukana. Njye nawe ntabwo twatandukana pe. Urukundo nkufitiye tuzarukomeza, niyo nawe nakikubona tuzakomeza turukomeze. Gusa ikintu nzi cyo ni kimwe, ni uko unkunda. Ndagukunda. Byonyine iyo nshyizemo aka gashati wanguriye, mpita mvuga ati mfite Uzi ko mushiki nibwo wanjye mubonye unkunda. mani ukambaye mani karakubereye, ahubwo Nibyo. kora hano. Karakubereye ibyana noneho. Nibyo. Karakubereye, nta kibazo, umeze Urumva? neza, ariko ntaribi kugira mushiki wawe nibyo byiza kwerekana Ni urukundo. byiza, ni nacyo kintu gitumye mbaye hariya mu rugo. Mama wawe atankunda, ariko nibura ntekereza ku urukundo nkunda, Umva bro, ukanatekereza kunguha agashati nk'aka. Umva nkubwire bro, ibya mama byihorere, ufite nta kibazo, nzakurwanira ishyaka kugeza hahandi nzaba nakikubona, ariko nzakurwanira ishyaka. Nibyo koko. Nzarikurwanira. Tekereza kuba banaguha n'amafaranga, ukemera ukangura agashati nk'aka, ukakanzanira. Cyane. Niyo mpamvu nanjye sinakwibagirwa. Cyane. Umva nanjye nkubwire bro, ndagukunda, ndagukunda, ni wowe musaza wanjye mbona. Nimba hari n'abandi simbizi, ariko imbere yanjye ni wowe mbona gusa, ni wowe musaza wanjye ngira. Mba numva, umva, sinzi ukuntu ubwo mba niyumva. Ujye wumva utuje pe bro, nubwo ari mama, ariko hari igihe bizagera. Ikibazo ni uko aba ashaka ngo usige. Ntabwo byakunda, burya wanagiye nagushaka aho wagiye. Imana ibidufashemo ntituzataha. Ntabwo twatana ngo bishoboke. Reka dutahe utaza kudutuka ngo twatinze. Badutahe. Sibyo? Abakazi ubu ngubu wasanga yanageze. Tugende ni uku. Tugende twirengagize ibya mubyeyi. Ko umugabo amaze iminsi ambaza ndagayo nkamubeshya, icyumweru kikaba kirangiye namubona, ubu noneho ndamubeshya ngo iki? Ariko ndaje ndamubeshya yuko amafaranga twagurishije inka Ndagayo yayibye yarangiza akagenda. Ndaje aba ariko muhimbira mubeshye, kandi umugabo wanjye arabyemera. Ariko uzi ko ari byo, iyo nama niyo. Umwanzuro ni uwo nguwo nafashe pe. Sha, ngo nzi ko bino bintu bizangwa amahoro pe. Ariko nta kintu bizabita. Umwanzuro nafashe ni uwo, nta wundi. Ni uwo. Urumva ntacyo wabihinduraho? Ntacyo pe, ntacyo nabona nabihinduraho. Ndumva ukinangiye. Imodoka yarambangamira, yari mu rugo, nta nubwo mba nishimye niyo muri kumubona mu rugo. Nta kintu nahindura rero kuri ibyo ngibyo ni uko. Ubwo rero nyine nawe inzozi komeza uzitegure, kuko Imana buriya nayo ihora ihoze, nayo ibibona ibyo uba umukorera, ubugome bwose umukorera, abaturanyi turabubona. Ariko nibaza uriya mugabo wawe, uriya ni wa murozi, ni gute atabona ibintu bibera mu rugo? Abo bantu se ko dukundana? Sha, ufite ikintu wamuhaye uriya mugabo, Akareka kuko abaye ari undi. Dore nk'ubushize wari ugiye kuroga Ndugayo, ninjye wamutabaye, n'umugabo ashinzwe ushyira amakenga ko utamuroze. Kandi uko niko kuri, urabizi ko ngiye nkubwiza ukuri, turi inshuti ariko nkubwiza ukuri, uko niko kuri. Niba wanze guhinduka, nta kintu nahindura ku byabaye. Nzafata umwanzuro nanjye sinzabizamo, nzabwiza umugabo wawe ukuri. Nimba wowe unaniwe guhinduka, nzamubwira. Kuba numva uriya mugore arengera Ndogayo cyane, ubundi amurengeramo ibiki? Urumva ukuntu aba yamangamye, amata ibibazo ngo Ndogayo ngo ise, urumva ashaka kwivanga mu buzima bwanjye, kinjye Ndogayo simukunda, ubwo rero kubyivangamo ni akazi kabo. Yarose inzozi, ni ubugome bari kumugaruka. Yari yabona ikisi, ntacyo arabona. Uriya mwana ajujubije akamutesha umutwe kuriya, nawe Imana yirirwa abeshya ngo arayikorera, izabimwishyura kandi azabibona. Yari yabona ikisi ngo ari kumurasa, n'ibitari ibyo azabibona. Kanigendere.